Muraho bene data, turabaramukije cyane abari mu gitondo, turabaramukije abari nimugoroba, turabirije. Turashimira Imana ko tugeze hano kugira ngo tubashe kuvuga ijambo ry'Imana ndetse no gutanga inama, kubera ko nabyo biri muri bimwe mu nshingano dufite. Uyu munsi turi twenyine, twagize umugisha wo kubona umushyitsi. Rero turaza gufatikanya kuganira, hari ibyo tumubaza abashe kubidusubiza, kandi dukomeza kuvuga ko twifuza ingo nziza mu bwoko bwacu. Njye nicyo cyampagurukije kugira ngo tubashe kuja inama yo kubasha kubaka ingo nziza. Rero turamwiyegereje Pasiteri, ni karibu cyane ahangaha kuri iyi chano ya Pasiteri Yarine y'ivugabutumwa ndetse no kugira inama ingo. Ni karibu. Murakoze cyane kutwiyegereza. Mwitwa bande? Mugaga hari wenda abantu batakuzi tarakubona. Ku mazina nitwa Nkurunziza Gisindo, abandi umushumba. Murakoze. Arakoze cyane Pasiteri, kuba Imana yaramugiriye neza muri iki gihe kugira ngo abashe kuvuga ubutumwa. Hari n'impano afite yo kugira inama abantu muri ino minsi Imana yamuhaye kugira ngo abashe kugira inama. Hari ibyo tuza kuguma kumubaza kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa bikurikiranye n'umuhamagaro yahamagawe, aho ashaka gukurikiza kubasha kuyobora urubyiruko rwa none, uburyo ubuhanuzi bukorwa, uburyo ibintu bigomba kwitwara mu itorero cyangwa muri sosiyete. Tuza tubona ibiganiro byawe byinshi uvuga ku bijyanye n'impano cyane cyane yo gushamburiya. Ese iyi mpano yo gushamburiya, kubera ko iri imwe muri zimwe z'impano yo guhanura, wowe ubibona gute cyangwa uko ubivuga ni gute, kugira ngo tubashe kumva tubisobanukirwe natwe tubashe kumenya uko tubasha kubikurikiza? Ni gute bimeze? Urakoze cyane. Urabona muri bene wacu nta bapfumu tugira. Rero abapfumu bacu bo mu bwoko bwacu baba mu nsengero. Kibi wari uvuze byo gushamburiya ni ibikorwa by'abapfumu b'igikongomani. Ubuhanuzi bwo burahaba, turabizi ko abantu bazaberekwa, bakerekwa imigambi y'Imana, bakerekwa iby'Imana yenda kuzakora mu gihe kizaza. Ariko aya makuru yo gushamburiya n'amakuru y'ibiheko, kiriya ni igipagani cy'abakongomani. Rero icyo gipagani bacinjije mu rusengero, ngo kigere mu rusengero baracifashisha mu guhohotera ababyeyi, ndetse bakacifashisha no kunyaga imiryango. Uburyo bwo kwiba abaturage bifashisha ibintu by'ubupfumu. Ubu dufite urubyiruko rwaguze maji, ubu asigaye akora mu mutwe, yatsirita urutoki mu mutwe akamazana umusumari w'imaji. Rero kubera ko twebwe ahantu twakuriye nta maji yari ihari, babona umuntu akuye umusumari mu mutwe w'umuntu, bagahita bagira ngo akoze igitangaza cy'Imana. Kandi ubwo bufindo ntaho buba muri Bibiliya, ni ubufindo bw'imaji. Ubwo bufindo rero bwangirije amago, barabwifashisha mu gutuka ababyeyi no kubahohotera no kubatesha agaciro. Ndetse hari n'abagabo batesha agaciro, hari n'abana batesha agaciro. Rero duhitamo gufasha abantu muri ubwo buryo kugira ngo bamenye ko ibi twita gushamburiya ni ibikorwa by'abapfumu. Nta nubwo ari abapfumu bo muri Kenya cyangwa bo muri Amerika, ni abapfumu b'abakongomani nibo bazabashamburiya. Nta andi moko atarakuranye n'abakongomani, ibyo zo gushamburiya ntazi.
nakoze cyane. Uvuze ko hari abakoresha maji. Ese ibyo bintu ari ibyo wabonye urabyibonera umenya ko ari ibya maji, ko benshi baba ari abantu b'abayumbe babasha gusenga, ubona ari abantu bari mu ikanisa bari indani bakomeye, ni gute ushobora kuzita ko baza bagenda bakaja kuzana iby'abapfumu kandi bari mu ikanisa? Ese hari ibyo wowe warabonye by'ubuhamya yuko ibyo bintu ari byo? Ubuhamya buragaragara aho babikora tuhari, aho tubibona ku mitandao. Ni ukuvuga ngo niba umuntu abwiye undi ngo ambura ikirato, muri cya kirato ngo agakuramo ifaranga, za faranga biragaragara ko ari ifaranga z'imari. Usibye nanje n'abayumbe, hari umukuru umwe w'abayumbe mu karere tavuze simvuze izina rye, yarahagurutse mu rusengero, nabyo biri ku mutandao, harababwira ati njyewe ubwanje tware mu gitaramo, umumajisiye nyine w'umuyumbe arahaguruka ngo akubita urutoki mu kanwa k'umuntu ngo akururisha, ngo za ntoki ziyo ngo zari ko zakishirira tubona by'imaje. Ni ukuvuga ngo ndetse anabwira abantu ati n'ubishaka zange mu gikari musobanurire, turabizi ko abasore bagiye muri maji. Ibyo ni ibintu bizwi, si ibintu byihishe. Umuntu ibisore by'ibisinzi by'ibibandi uri mu usanga ari igisinzi ariko ngo kizagishambuye, ugasanga yaguze maji niyo asenyesha imiryango. Ubu ababyeyi benshi bataye agaciro ariko biturutse kuri ayo mabandi. Usibye ko mu bwoko bwacu kubwira umuntu ngo umuntu ni umubandi uri mu ikanisa bazaba bikanga, ariko ikibabwira ko amabandi yahurutse mu ikanisa muri Kenya, mu Buganda, umuntu wishe abantu benshi uri mu mateka wanditse mu bitabo aho independence ibonekeye, dusanga abantu b'abahanuzi b'ibinyoma. Ka hano mwabonye wa wundi wajanye abantu abanyaga imitungo yabo yose ngo amare kuyibambura, abajana ahantu abategeka kutarya ngo bamare iminsi 40 batarya, arabica akazabahamba. Ubu ngira ngo naherutse imibare igeze kuri 440. N'ubu hari indi mibiri ikihayitora. Rero umuntu yabwira abantu ngo babe maso, bamenye ko ubu nyine amabanda asigaye hanze. Ubaza amabanda ari hanze n'ayaseseye mu rusengero, ni kaho amabandi yahungiye mu rusengero. Ariko rero agashika kiyambika ibintu by'ubuhanuzi, yarangiza agahohotera abantu, akanyaga abantu, akica abantu, ariko yifashishije ubuhanuzi. Ariko duhitamo kuvuga ngo tuze dutange umuco. Ikintu kitaba muri Bibiliya icyo kintu aba ari ikinyoma. Niba muri Bibiliya nta muntu washambuye, hanyuma tugasanga abantu bashamburiye ari abapfumu b'igikongomani, Imana yari yarabwiye Abisiraheli ngo tibagakurikiza imigenzo y'abanyegiputa, kandi n'iriya muri Kanaani bagiye nanone tibagakurikize ibizira by'abanyakanaani. Twebwe rero urubyiruko rwacu rukora ibizira by'abakongomani, none ko rurakora n'ibizira by'abanayigeri biriya by'imari. Ariko ibi bizira byose bikwiriye gucika mu nsengero no mu mago yacu, tukagira ingo z'amahoro, z'umutekano, zubaha ababyeyi, zubaha abantu bose. Murakoze. Arakoze cyane Pasiteri gutanga impanuro bikurikiranye n'uko yabihishuriwe. Ikindi kandi nimba ibyo bintu bihari, mu by'ukuri ntibigomba gukorerwa mu ikanisa. Mu ikanisa ni ukuvuga ubutumwa bw'Imana, akavuga Yesu, akavuga urukundo rw'Imana yadukunze. Ibyo bintu kuza gukorerwa mu ikanisa ntabwo ari byiza, bizana umwuka mubi. Rero uko Imana yaguhishuriye uzakomeza ubisengere. Niba bitari mu muco
Imana izabigenze mu muco, kuko ubwoko bwacu turabemera Imana, turabakunda Imana, turabavuga Imana kandi twarayibonye. Rero turabashimiye cyane. Ikindi kandi njyewe nahagurukijwe n'imiryango kubera impamvu y'ukuntu imiryango itakibana neza, ugasanga abantu ntibumvikana, abakazana ntibumvikana na ba nyirabukwe, imiryango ntikicumvikana. Numva birambabaje cyane, bikurikiranye n'uko iwacu twarahunze, ababyeyi baza kuduhungiraho, ngo bamara kuza kuduhungiraho ugasanga umubyeyi aba ku bana biwe ariko batavugana. Icyo kintu rwose kirambabaza. Nagiye mbigenzura nsanga abantu benshi bagize ihungabana, wareba umubyeyi, wareba ababyeyi ntibakiramukanya n'abantu mu mihanda, abantu ntibakibana kuko twatura tubana. Mbere twari abantu bakundana, basangira imboga, basangira ibintu byose, bagirana urukundo, bubaha ababyeyi, bubaha ubuyobozi, bubaha ababayoboye mu by'umwuka, bubaha n'ababayoboye mu by'ubuyobozi bw'aha ku isi. Rero icyo nsaba ni uko Imana ibashe kongera kutugarurira ikintu cy'ikinyabupfura no kumenya Imana, tutirirwa tuzana ibibazo mu miryango. Kuko kuvuga ngo umukobwa ashatswe mu muryango nashika yanga ababyeyi kandi baramuzanye kuza kubaka umuryango, yarangiza ugasanga ahubwo arawutatanyije, mu by'ukuri ntabwo ari byiza. Jewe nicyo cyampagurukije, abakobwa batoya mwihanganire ababyeyi, mwihanganire abagabo nabo bihanganire abagore babo, kugira ngo ingo zacu zibe neza. Twari tugira umuco mwiza wo kubaha Imana, wo gukundana, wo gusangira, wo kuvuga Imana, muzi Imana izidukorera, twarayibonye iwacu igenda yigaragaza. Muri iki gihe rero, muri ibi bihe turimo bigoye no mu bihugu z'abana, tugomba kutabana neza n'imiryango twashakanye cyangwa twabanye. Rero ubutumwa bwanje nicyo cyampagurukije, kandi mu by'ukuri tukareka ubwoba n'ibintu byose bitubaha Imana, abantu bakabireka, ibintu biteranya abantu bakabireka, abantu bakabasha gukorera hamwe, bahuza umutima, bahanga Imana amaso. Kuko Dawidi yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanje, nta wundi uzurinda ukuye Imana, nta yindi yorinda. Niyo mpamvu rero ariyo tugomba guhora tuvuga mu kanwa kacu, niyo mpamvu tugomba kuba ariyo twamamaza mu ikanisa, niyo mpamvu tugomba kugenda akaba ariyo tuvuga mu mahanga turimo, icyubahiro cy'Imana kikongera kikagaruka mu bwoko bwacu. Rero reka asenge turangiza ikiganiro koze n'imana icyo avuga gatoya ntashobora kuvuga. Urakoze rwose kuri uwo mutwaro mwiza wagize wo gutekereza, kugira inama ingo, gukomeza umubano mwiza. Ariko tubona muri statisitike y'imikorogano iri mu miryango yacu, iki kintu cy'amahanuzi y'ibinyoma nacyo gifite uruhare mu gusenya imiryango. Wari uvuze ngo turagira ngo duce ibyo bintu byo guhohotera abantu mu nsengero. Ntabwo twe mu nsengero iho ni nkaho birasa n'ibicitse, twarabyamaganye. Ubu biragoye kubona umuntu uhagarara mu rusengero ngo agiye gushamburira, ahubwo gahunda dufite nuko bicika mu miryango. Ibi byo kugenderera umugore mu rugo iwiwe bakaza kumubesha ngo nyirabukwe karamuroga, turashaka ko bicika mu rusengero, bigacika no mu miryango, tibikomeze gukorerwa mu miryango. Rero warambwiye ngo dusoze dusenga. Mana y'agakiza kacu, Mana iri hejuru y'amajuru, Mana itegeka byose, Mana yaduhaye Yesu umwana wawe kugira ngo abe incungu y'ibyaha byacu, tuguhaye icyubahiro. Ubundi turakuraritse mu buzima bwacu no mu miryango yacu no mu matorero yacu, kugira ngo abe ari we utubera umuco, ari we tuba tuvuga ku manywa na nijoro, tujye tukuvugira mu rusengero ndetse no mu miryango, kandi amahoro yawe akomeze kuganza mu miryango yacu no mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu.
amen.